Bamwe mu baturage baturiye urugabano rw'akarere ka Muhanga ndetse na Ruhango ariko ku ruhande rw'akarere ka Ruhango bavuga ko hari abajura bajya baza kuhategera abagenzi bakabambura ibyabo. Abantu barahari koko kandi bafite bazana moto baza ari babiri. None ubutwara rwo nyine bafite akazi ko gutwara none uwahetse ntiyugende po ku modokari rimwe na rimwe bajya banabafata. Imana yafashe abajyana ku karere ku murenge mu by'Imana sinzi naba barabafunga niba bagifunze simbizi. Ikintu mbiziho ni uko bigeze kubategera abantu b'abasore bari barambuye abantu za moto baraza bamazeho epfo hano mu byapa mu rugabano. Abagabo ni banze bigeze kuhategera abantu babambura moto. Impamvu abahatuye bakeka ko ari yituma abajura baza kuhategera ngo bishoboka ko ari uko haba hijimye cyane kandi hasa n'ahaterera ku buryo ibinyabiziga bihagera bigenda gahoro cyane. Nuko nyine ari hafi ari hagati mu mashyamba bahita babona ahantu babacikira cyangwa bagahita bamanuka hepfo mu bishanga. Impamvu bategeye nangaha ni ukubera ko haterewe cyane ikindi kandi hari hijimye. Aba baturage bavuga ko hashyizwe abashinzwe umutekano ku buryo bazajya bahakora uburinzi mu masaha ya nijoro ndetse kuri uyu muhanda hagashyirwa amatara aba bajura badashobora kuhagaruka. Ubundi iyo hamaze iminsi haza paturuye nta ibisambo bisa nk'ibihacika ariko iyo bamaze kumenya yuko neza paturuye itakiza ngo ihagere nyine ni ugusanga baza kubategera keka paturuye igihe ihagere buri munsi. Haramutse habonetse wenda nka paturuye ya gisirikare wenda cyangwa se irondo rikajya rihakorera n'amatara akaba haboneka ntabwo bihagaruka. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence yabwiye Radio Disney TV 10 ko umushinga wo gushyira amatara kuri uyu muhanda wizwe ndetse ko mu gihe cyavu butangira gushyirwa mu bikorwa naho ku kijyanye n'umutekano cyo ngo bagiye kubikurikirana. Amatara yo ni umushinga mugari kuzatangira vuba aha ngaha muri uyu mwaka. Amatara ku muhanda dufitanye gahunda na REG yo gutangira kuyashyiraho nko guhera mu kwa gatanu. Amatara ashobora kuzajyaho hanyuma ibijyanye n'umutekano byo tuzajya kubireba kuko ntabwo abaturage bari bakadutakiye mu buryo bugaragaza ko bikomeye cyane. Ubwo rero tuzabikurikirana yaba ari amatara yaba n'irondo no kubarindira umutekano muri rusange. Ubusanzwe hafi y'urugabano rwa Muhanga na Ruhango ariko umaze kwinjira mu karere ka Ruhango hari agaterera ibinyabiziga bipakiye bigeraho bigenda gahoro cyane. Aha rero akaba ariho abo bene ngango batangirira gupakurura imizigo muri ibyo binyabiziga naho ngo abanyamaguru bo ntibanatinyuka kuhigabiza mu masaha akuze. Sindiheba Yusufu, TV 10.